beterave ndetse na pomme. Bitangira gukomeza kwinda umugabo namusanze mu ndacyangerwa z'ibunyabungu intore zimashuwaho nandi wagerukiza ngabo genda umuhanzi udahandana twa nzinzi wanze giye narenda rya nkaryama nkaryongora maze naba ntariye nkangana uruzanjyana yemwe we genda ho turatsinze 250 nukuri ndabemeye ndabasuhuje cyane. Ntayikaze by'umwihariko mwebwe mukunda kuvuga ngo nta myaka ijana. Imyaka ijana ushobora kuyirenza ukurikije neza ibyo kurya, witaye ku mirire yawe cyangwa se ibyuma ukabasha kugira ubuzima bwiza. Hatabayeho agisida cyangwa ibindi byago ushobora kuyibaho ukagira ubuzima bwiza. Ibyo turya rero ni byo ahanini bidukururira indwara zituma benshi batakaza ubuzima iyo myaka batayifashe batayifite. Uyu munsi tugiye kwiga uburyo wategura ji cyangwa se juice yagufasha kuramba kumara igihe kinini, kumara ya myaka ijana, kandi ni ji yoroshye, ji nziza cyane ku buzima. Ubonye uko ugiyifata rwose byaba byiza byagufasha kugira ubuzima bwiza. Bahaye ikasi nitwa Isabella Dusengimana, iyi ni Hot 250 TV yacu yizewe. Sahane muri kubonaho ibyo turi buze kwifashisha dutegura iyi ji. Dufite tangawizi ni nziza cyane kukongera ubudahangarwa bw'umubiri, dufite karoti, murabizi ko karoti ibamo na beta karoteni ndetse n'ibindi bitandukanye bidufasha kwirinda za ndwara z'amaso, dufite indimu iyo by'umwihariko za vitamine C dusangamo n'andi mavitamine idufasha kuzamura ubudahangarwa, tukagira beterave nziza cyane ku buzima bwa muntu ndetse no kongera amaraso. Dufite rero rwa rubuto dufasha kwirukana muganga cyangwa se rutuma tutajya kwivuza, kuko pome imwe uyifashe ku munsi ntaho wahurira n'uburwayi, ntihari tuvuga ngo wirukanye muganga. Dufite n'amazi. Amazi ni meza cyane yo kunywa, byaba byiza ukiyafata buri gitondo rwose cyangwa se ukazirikana ko ugomba kunywa amazi ajyanye kandi n'uko n'ibiro ufite. Amazi rero aya ni meza, aratetse, ni amazi meza yo kunywa. Hanyuma rero tugiye gutegura yaji yacu, murabona ko ni umwimerere. Ni umwimerere ibintu tugiye gukoresha, niyo mpamvu uburyo turya mu byo tunywa uba ugomba kwita ku mwimerere wa buri kimwe. Pome rero turayifata nta kwihata. Uru rubuto ntabwo ruhata kuko intungamubiri zarwo nyinshi zibereye muri kiriya gishishwa cy'inyuma, ntabwo uba ugomba kwihata rwose. Hanyuma rero turakuramo tuno tubuto tw'imbere tuba dukomeye, tuyitunganye neza. Ikindi nakwibutsa ni uko aya mafunguro akenshi turya cyangwa se ibinyobwa tunywa tutabanje kubiteka, ni byiza ko witwararika ku isuku yabyo, ukitwararika ku isuku yabyo, kuko mu gihe ugiye kubikoresha utabigiriye isuku, wenda ukaba utabironze neza n'amazi meza kandi inshuro nyinshi, cyangwa se ukaba aho ugiye gutegurira hadakoreye isuku, cyangwa intoki ugiye gukoresha zidakoresha isuku, ushobora kugira ngo uri kwivura kandi uri kwitera uburwayi. Ni byiza rero ko wajya ubanza ugakora isuku y'ibyo bintu nkubwiye. Hanyuma pome tumaze kuyikata turashyira muri blender, aka ni akamashini kadufasha gusya nk'amaji cyangwa se n'intuza n'amapotaje. Karoti nayo ntabwo uba ugomba ubundi kuyironga, bitewe n'ahantu yahinzwe ushobora kubona isa nabi cyane kuyironga, nk'icyo cyakugoroka wayiharura ukoresheje icyuma ugaharura, ariko mu gihe isa neza ntuyihate rwose kuko intungamubiri nyinshi ziri inyuma. Wihata ahubwo ironge neza cyangwa nk'uko ubona nabigenje. No karoti iraronze kandi urabona ko irakeye, kandi ni karoti rwose iri fresh, karoti nziza cyane. Nayo rero turayikatamo udupande duto duto wibereye mu rugo rwose. Aha ngaha ushobora kuvuga uti se ko njyewe ako kamashini gasya ntagafite nakoresha iki, nabyo biroroshye, wenda tuzabyiga muri videwo nibikunda, ariko nagira ngo unyuremo muri make ko ushobora kubigenza wafata rape. Rape iyi ngiyi turapisha ibyo tugiye guteka byoroshye, ugafata rape buri kimwe ukagenda ugisya, ari karoti ukayisya, ari ukayirapa ndetse n'iriya pome na beterave ukagenda ubirapa ukoresheje rape, nabyo birafasha cyane. Yes, karoti rero ndabona ko maze nayo kuyikata. Ni urugero nagiye gukoresha rw'abantu bake
ujiute mwiri ya bano bache nyambu unanajie mwuresha pomi mge, karuti mge, betrave imge, indimi mge na gatungusumu gatoi tangawizi ntoyi ariko ushaka gukora ibyo abantu benshi ushobora gutegura tangawizi zirenze izingizi cyangwa se karoti ushobora gutegura ikantite nyinshi bitewe n'abantu ugiye gutegurira ye agatangawizi kandi karahagije yego hanyuma dukate na ya itarafi nayo ntago uba ugomba ubundi kuyihata ugomba kuyironga neza ukabona ko ikeye kiriya gishwa cy'inyuma tuba tugikeneye kugira ngo intungamubiri zose zo muri beterave tuzibone nyuma rero nayo turayikatamo dupande duto duto nk'uko ubona ndi kubigenza ubundi ibintu byose bihimba by'ibijumba ntago ari byiza kubihata buriya n'ibirayi nubwo tugira gutya tukabihata ariko ubundi ntago ari byiza kubihata tuba dukeneye ziriya ntungamubiri ziri inyuma ku gishwa cy'inyuma bishobotse wajya ugiharura ikirayi cyangwa ukakironga cyangwa ukijumba ntabwo uba ugomba ubundi kubihata nyine ngo ubone ko wabihase cyane ntabwo biba ari byo indimu niyo dukurikizaho indimu icyo dushaka ni umutobe wayo umutobe w'indimu ni mwiza cyane mu gufasha cyane cyane mu maji tumaji imera neza kandi noneho binatuma ya vitamine C iba mu ndimu tuyibona n'ibindi byinshi ntarondora umutobe wayo rero turawubona tuyunguruye turayungurura dukoresheje akayunguruzo kugira ngo tubone wa mutobe w'indimu imbuto zitaza kujya muri ino ji yacu ikaruru urabona ko ari ji y'umwimerere nta kindi kintu twongeramo kivanga isukari ngo uburyohe hoya ubundi karoti ubwayo igira isukari y'umwimerere beterave igira isukari y'umwimerere pome ni uko nguko nta kindi kintu wongeramo iyi ni ji nziza cyane nawe nuyitegura uzambwira kandi nubona uko wabonye izi mbuto ujye rwose ukoresha iyi ji ni nziza ndayigutuye hanyuma rero turongeramo amazi aza kudufasha kubona yaje ariko ushobora kuba ufite ya paswari cyangwa ya mashini utegura ku buryo ji ihita yikamura ushobora kuyikoresha udashyizemo amazi ukayinywa ari umwimerere udashyizemo amazi ariko nakwiye ko burya n'amazi aba akenewe mu buzima bwacu turapfundikira hanyuma dusye ishesha ku maji nk'aya ngaya unyuzamo ukagabanya cyangwa ukazimya kugira ngo utaza gutuma ishyuha cyane ikaba yaturika hanyuma rero ugasya ya ji kugeza igihe ubonye ko hano yanoze turazimya hanyuma tuyiminina hanyuma rero tugiye kuminina ya ji yacu turi gutegura dukoresheje akayunguruzo ku buryo tubonamo umutobe ubona ko rwose ka beterave kaba kaganje komeza uminina witonze ku buryo ji isigara hasi mu gikoresho uri kumenereramo hanyuma ibikatsi bigasigara hejuru voilà ikirahure kiruzuye yesi ngiyi rero ji nziza ku buzima ji yagufasha kumara ya myaka ijana ji nziza cyane wategura kandi biyigize wabonye ko ntabwo bigoranye karoti indimu tangawizi
beterave ndetse na pome hanyuma rero turyoherwe kwakunda ngukumva ikinyobwa kirafutse ibasaro none wagashyize nko muri frigo kagahora nako kagakonje ukajya ugasoma gutya ya myaka ijana wayimara kuko waba wirinze uburwayi butandukanye ndabashimiye mbifurije ibihe byiza dusubire mu kiganiro cy'ubutaha nitwa Isabel Dusengimana ndabakunda cyane bye bye